kwiyagura pe ibibazo n'indabinteye ariko so akigabo we bikuzura kunyigwishwaho niba ufite ibibazo ni ngombwa ngo binure no so bifite ntago wajya ku karere ukajya kubikemuza ubona ngo uraza ukubitaho urudagwawera ariko se koko abantu bisi mwabaye umuntu aba yifitiye ibibazo utafashe umva kuntu uri kumvira ariko uko biragenda kose ndaniyahura pe uvuze kwiyahura ye mana we uyu munsi none ndi kumva ari umunsi w'umugisha uko kanzobwire ibirasabwe byose ugenda bigufashamo uko niyo aho urugapfa uyu munsi ndanywa ndarya uzinyagano shazi wazi hari ukazana imikino wo kumana ndagufasha ngiye yo ahubwo ibyo nibyo nari nyene ahubwo ngirira vuba nari naravuze n'icyanyica ngirira vuba gose ndagufasha iki ibintu byose uri bukeneye ndagufasha ushaka gupfase nje ibikoresho byose bikeneye ndagufasha ari ibiki byose ibintu byose biratuma upfa ndagufasha kuko nupfa ndabifite inyungu ngendirira ese uretse kuninza urafasha iki ko nyene ahubwo rero kanzobwire muri bimwe ndi bugufasha do Shioda ndayifite ahubwo se uri kubona kano hari icyo kari bukumarire na nge bitewe n'ibibazo ufite iyo ngiyo ntacyo yamarira pe Shioda ubonye ko nta kintu iri bugufasha kanze ngwereke do ibi binini iyo birije ni nkako kanya uhituka ntabwo birirwa barushya ngo umuntu ngo yajye mu bitaro yasamye uhituka kanya ibi ngibyo biraza guhita bigufasha pe ibyo ngibyo byo bishobora kunyizaho kunyica uri kuvuga ngo ibi binini nubirya ngo birakugira muzima none ikintu kigiye kugufasha cyo nikidaguhitana mamo y'Imana ungaye nanjye do uyu murere urahita ubisoza ukamanika mu gati ugahita ushyira mu izosi akanya gatoya maze nanjye ukareba ngo ziranyama ndazirya sha umugozi nawe koko nizeye niyo nta muri kungira koko guhera n'ibyo ngiye nta nubwo nkiyahuye umva mani sibyo njewe naguhaye urumva nje naguhaye sume yapanya ngo uramura ngo naguri bukwica mwibi nini uramura ngo naguri bukwica none ngo n'umugozi nawe yakasha ntabwo ngiye nabyemera ntabwo ndabyemera rwose pe ntabwo ndapfa ntabwo ndabyemera ariko se ko nisubiyeho wowe ushaka umva rero sije kazobwira nufa ndibwiriye je nuvuga ko utari bupfe ngende nakwiyicira pe ariko nisubiyeho nta nubwo nabyemera rwose ntabwo nabyemera pe nta nubwo ndanapfa n'ubuguzi n'ikindi